Araza aranyishe, aranyishe ata, aranyishe, aranyishe amazi, sindiho tawuswera tata, eratesa tata, nyaza tata, nyaza pepe, nyama tata, mumusa tata, tata, bebe, squera tata, squera, ayo tata, njya tata, njya, neratesa, nguhaye abacu tata, nguhaye abacu, nguhaye abacu bebe, ndakwihaye tata. Mureke wenda we waba ugiye kubona imborosha, twebwe imishyukwe yenda kutwica, imishini iri kugenda yikunja yikunja, iri kuba ngo agakubo, irimo irikunja, irimo irakora X. Aha nayo barimo baraza bakaza bayikubunzaho, mubwira nashaka bava Kayonza agere i Remera n'amaguru, ariko ntumwishyuzeho kabyara, dore ubukene bumeze nabi. Umureke aze amucumbikire, ajye yoga, arye, guswere, yongere. Ariko nk'umusore wanyiteza ajya ndungura uko umutima uteye, uko umutima uteye, yajya gutaha namumazemo ubuntu. Mureke kari cyangwa umunyoherereze. Wifotora mani. Mvugisha induru bindetse basesa banjye Imana ibahe umugisha. Ese umva umva Ntabwo nshaka kureba. Usi reka ibintu by'inzoga, sibyo? Nta nubwo nshaka kukureba. Byageze Wamufashe ku ngufu. Byageze Afashe gute? ku ngufu muzajya Wafashe umuntu ku ngufu. Umuntu w'umugabo. Amasaha Wasabiri abiri. igiye ko mfite amafaranga yanjye wasabiri yamubaretse. Dore wanamurumye. Muraziranye. Turaziranye. Ntabwo Ese tuziranye. gusa murongo uri hano. Okay, noneho niba ntabwo tuziranye, aho twavuye harahari. Navugisha induru bwa mbere. Ubwa Waratakuriye kabiri. inzara z'umugabo. Ntiwigeze kumva induru. Akuvanye. Bavanye kuri sitasiyo hariya bari gusa. Wowe Mwavuganye angahe? Muvanye kuri sitasiyo. Yakwishyuye. Twavuganye angahe? Twavuganye angahe?